Ese Abisiraheli bamwe ba kera bavuga muri Bibiliya baba barabirabura koko? Abantu batari bake cyane cyane abirabura bo muri Amerika n'Abanyafurika bishyizemo ngo Isiraheli bwa bwoko bw'Imana nyine ngo bari abirabura. Ese ibi byavuye hehe? Ese ibi ni byo koko? Niba ari byo se cyangwa atari byo, bigira izihe ngaruka ku myemerere yacu? Reka dutangire n'ikibazo ngo mbese Abisiraheli ubundi bakomoka hehe? Imyemerere y'uko Abisiraheli bari abirabura yakomotse muri Amerika, muri Kansas, muri New York City mu kinyejana cya 19. Hari uwitwaga Frank Cherry na William Saunders bavugaga ko ngo bagizwe iyerekwa y'uko ubwoko bw'abirabura bumwe nyine buvugwa muri Bibiliya bw'Abaheburayo ngo bari ngo abirabura. Mu 1846 Cherry yahise ashinga idini aryita ngo ni Church of Living God, the pillar ground of truth of all nations. Bishatse kuvuga mbese ngo itorero ry'Imana ihoraho, inkingi y'ukuri mu mahanga yose. Ni nk'uko umuntu yabigereranya. Noneho Claude we ahita ashinga irindi aryita ngo ni Church of God ngo the Saints of Christ, arishinga mu 1896. Turumva bameze nk'aho barishingiye rimwe. Ibi rero babitewe nuko hagati y'abazungu n'abirabura hari harimo ikibazo cy'amoko, kubera ko abazungu bakolonizaga abirabura. Noneho rero bakabona abirabura barayoboka amadini, kandi nyine kubera ko byigisha mu Bukristo bigisha ko umuntu agomba guca bugufi kugira ngo Imana ishyirwe hejuru. Noneho bakabibona nka strategy abazungu barimo gukoresha kugira ngo bacishe bugufi abirabura, bemere ubukoloni, bayoboke ubukoloni, bemere kuba abakoloni nyine. Noneho bakoresha uburyo nk'ubwo ngubwo, ahubwo noneho bigisha abirabura ko ari ubwo bwoko buruta abazungu, kugira ngo ariko abirabura bavumbuka mugatangira kurwanya ubucakara bari barimo. Mu kugira ngo rero babashe kumvisha abirabura, bashakaga imirongo ijya gusa nk'ibyo bavuga muri Bibiliya, nko mu gitabo cy'Ivugurura Amategeko umurongo wa 28, umutwe wa 28 umurongo wa 68, haravuga ngo Uhoraho azatuma mujyanwa musubire mu Misiri, aho nari narababwiye ko mutazasubirayo. Nimuhagera muzifuza ko abanzi banyu babagura kugira ngo mubabere inkorera gahato, ariko ntibazabakundira. Uyu witwa Frank Cherry we rero ikintu cyatumye abikora, yagira ngo nyine abone ukuntu arwanya abazungu. Yashaka kwereka abirabura ko abazungu ari babi kandi bari hasi, mbese ahubwo abirabura ari bo bavuye ku Mana koko. Niwe yahise ashinzwe icyo bita ngo ni Black Hebrews. Ese ubundi nibyo koko ko abirabura baba baturuka mu Bayisiraheli cyangwa Abaheburayo? Reka dukoreshe ubwenge Imana yaduhaye, dukoreshe geography, twige nyine ubumenyi bw'isi, dukoreshe amakarita y'ibihugu, turebe ibyo bihugu n'abantu babituyemo. Ariko wowe urimo kubireba, uri kureba ino video, reka ngusabe ikintu kimwe, uyirebe udashyizemo amarangamutima. Niba uri umwirabura, ntuyirebe nk'aho uri umwirabura ushaka kudefanda abirabura. Ntuyirebe uri umuzungu, ntuyirebe nk'aho ushaka kudefanda abazungu. Ahubwo uyirebe ushaka kugira ngo urebe ukuri koko, umenye niba koko ibyo biri kuvugwa ari byo koko. Reka noneho turebe inkomoko y'Abaheburayo. Mbere yo gusubiza iki kibazo, reka tubanze turebe amateka yabo. Abisiraheli bakomoka kuri Aburahamu. Imana yakunze Aburahamu, imuha isezerano, imubwira ko imugize sekuru w'amahanga yose. Mu ntangiriro ibice 12 umurongo wa mbere ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati, va mu gihugu cyanyu, usige umuryango wanyu n'inzu ya so, ujye mu gihugu nzakwereka. Aha yari ari mu gihugu cyitwa Harani, yahazanywe na se bavuye muri Uru, aho yari yaravukiye. Dusubiye mu ntangiriro igice 11 bavuga nyine ahantu Aburahamu yavukiye, niho babyerekana neza. Nko ku murongo wa 27 kugeza ku 28 niho bavuga ngo uru ni urubyaro rwa Tera. Tera ni se wa Aburahamu. Ngo Tera abyaye Aburahamu, Nahori na Harani. Harani nawe abyara Loti. Harani apfira aho se ari mu gihugu yavukiyemo cyitwa Uru y'Abakarudaya. Abakarudaya ni abantu bari batuye nyine aho ngaho muri Mesopotamiya, mu gihugu ubungubu cyahindutse Iraq. Mbere cyitwaga Mesopotamiya, ubu cyahindutse Iraq. Abakarudaya rero ni bamwe twumvaga bateraga Yobu igihe Yobu yari arimo kugeragezwa. Hari hatuye amoko y'Abasumeriya, Abakadiyani, Abakarudaya, Abababiloni, Abasiriya n'Abaheburayo, kuko Aburahamu yari umuheburayo kandi niho yavukiye. Aba bantu rero ni abantu bafite uruhu rw'umuhondo, rujya gusa nk'Abarabu, rujya gusa nk'abirabura, rujya gusa n'abazungu. Urebye barimo hagati aho ngaho baravanze. Kandi aka gace k'uburasirazuba bwo hagati, dukuyemo ibihugu nyine bya Arabia Saudite, ni ibihugu nyine bituye n'ubwoko tuvuze haruguru.
bajya kuba nk'abazungu, bajya kuba nk'abarabu n'abirabura ukuntu gutya. Izina abarabu ryo ntabwo ari ubwoko, ahubwo babyitiriwe kubera ubutayu bwitwa Arabiya mu gihe bivuga ubutayu. Urumva rero ni abantu nka kuriya tuvuga Ubugande, tuvuga ngo umuntu wese uri mu Bugande ni Umugande, wenda kubera ko avuga Ikigande, ariko mu Bugande ubundi hari amoko menshi cyane. Ntabwo rero kuba bariswe abarabu ari ukubera ko ari ubwoko, ahubwo n'umuntu wese wari utuye muri icyo gice, muri ururimi rw'Icyarabu rwatangiye wenda no kuganza, bahita bitwa gutya. Niba Aburahamu akomoka muri Iraq rero si umuzungu, si umwirabura, si n'umwarabu. Cyakora Aburahamu yabyaye abana harimo Ishimari na Isaka. Ishimari yamubyaye kuri Hagayi wari umuja we yari yarakuye muri Egypt. Baje gutura muri Arabiya nyine. Uwo Ishimari yaje gutura muri bwa butayu bwa Arabiya nyine. Isaka we yamubyaranye na Sara. Sara baturukanye mu gihugu yavukiyemo aricyo Uru, hahandi nyine muri Iraq. Niho yaturutse. Noneho Isaka nawe abyara uwo bita Yakobo waje kwitwa Isiraheli, ari nawe bavuga ko imiryango ya 12 ya Isiraheli yakomotseho. Abayahudi bo bivuga ko baturuka ku muryango wa Yuda, bitiriwe umwana wa Yakobo witwaga Yuda. Yakobo yiswe Isiraheli na marayika nyine uribuka bakirana, yageze ngo bamwita Isiraheli. Aburahamu rero wari umuheburayo, bivuga ko bakomoka nyine, abaheburayo byo bivuga ko bakomoka kuri Eberi cyangwa se Heberi. Biri mu gisekuruza cya Aburahamu nk'uko tubisanga mu gice cya 11 intangiriro, umurongo wa 14 kugeza kwa 16. Dukoresheje ibisekuru n'ikarita n'amoko ahantu yari hatuye n'abahatuye ubu ngubu, tubona ko kari agace ntabwo gatuwe n'abazungu, nta nubwo gatuwe n'abirabura. Nuko rero Aburahamu si umuzungu, si umwirabura, si n'umwarabu, ahubwo nyine ni bwa bwoko bwari bwibereye muri kariya karere. Gusa muri Bibiliya ntabwo ijya ivangura. Iyo utangiye kuvangura ntabwo bikiri umwana w'Imana, nyine wagiye mu ivangura. Ntabwo Imana ivangura ibiremwa byayo. Ahubwo muri Bibiliya usangamo ubwoko bwose. Nk'Abaroma bari bahari mu gihe cya Yesu. Abaroma ni abazungu turabizi. Abarabu bari bahari, Abanya-Etiyopiya bari bahari. Reka nzashyiraho umurongo hano, murabona hari umuntu witwaga Rukara. Mu Cyongereza bavuga ngo ni black man. Nawe yari mu ntumwa za Yesu zimwe zatangiye kwigisha amajije kugenda. Ibi bintu rero byo gushaka gufurusa ko Abayisiraheli bitwa abirabura bigira izihe ngaruka ku myemerere yacu. Usomye neza igitabo cy'intangiriro ibice 3 witonze, witegereze urebe ukuntu Satani yashutse Eva. Yamuteyemo ikintu bita gushidikanya. Atangiye gushidikanya bita bimuviramo icyaha, ari nacyo kitugejeje aha ngaha. Ikintu Satani agamije ni ugusenya ubumwe bw'abantu, kuko iyo abantu bahuye nyine Imana irabasanga. Ntashaka ko abantu rero baba bamwe, bituma ubwami bw'Imana bugira imbaraga, bituma Imana iba mu bantu. Nk'umukristo rero watangiye kujya mu bintu by'amoko, watangiye kuvangura nyine, wataye indangagaciro z'ubukristo ziba zakuvuyemo kaba kabaye buriya. Kristo ntabwo ashaka ko tuvangurana, ahubwo ashaka ko tuba umwe, ashaka ko dukundana nk'uko yadukunze, kugira ngo mbese dukundane nk'uko yadukunze. Ahubwo none yanarengeje avuga ngo mukunde n'abanzi banyu, ngo nibwo tuzarushaho gusa na Data wo mu ijuru, kuko we ntavangura, akunda ababi n'abeza bose. Imana yo mu ijuru ikunda abantu bose itavanguye, kuko twese turabayo, nubwo bamwe ari babi abandi ari beza. Ngo nibwo rero tuzarushaho kugira ishusho y'Imana. Urabona ko Imana turemye mu ishusho yayo no muri kamere yayo. Iyo dukunze nk'uko yadukunze, nibwo tuba tugize ubumwe, tugize ya kamere yayo. Iyo izi nyigisho zakwinjiye uri umukristo, bivuze ngo uba utakibona ubundi bwoko nk'abana b'Imana. Bivuga ko uba utakiri uwa Kristo, ahubwo Satani aba yarangije kwigarura umutima wawe, yakugize umunyabyaha. Kandi Bibiliya iratubuza ikatubwira ko tutagomba kuvangura, tutagomba guhurwaho Satani, ngo muzibukire inyigisho zose ziganisha mu gucamo ibice abana b'Imana. Ubundi se reka tuvugishe ukuri, ubundi Abisiraheli babaye abirabura ari ikintu byaguhinduraho? Ntibizatuma ujya mu ijuru ngo kubera ko abirabura bari Abayisiraheli. Niyo baba abazungu ntabwo bizajyana abazungu bose mu ijuru ngo kubera ko ngo Abisiraheli bari abazungu. Izi nyigisho nta kintu zimaze, ahubwo nizo kugira ngo zidutere gucikamo ibice, zidutere gutangira kwikunda. Izi nyigisho rwose tuzihungire kure. Reka nkwereke ikintu kimwe. Damasco ni muri Syria. Damasco ubundi kera hari agace k'Abisiraheli. Reba abantu bahatuye ubu ngubu, tuvuge ko abazungu bahirukanye abirabura. None se bahirukana abirabura bakajya no kubirukana muri ibi bice bya za Irani, bakajya kubirukana no muri ibi bice bya za Jordani, bakabirukana muri za Gaza.
bakabirukana muri za Libani. Cyokora icyo tuzi cyo nyine muri Bibiliya bavuga ko amoko yose yahageraga ari ahantu mu gace k'uburasirazuba bwo hagati, kuko Isiraheli yari imeze nk'aho ari igihugu giteye imbere kubera amateka Imana yari yarayihaye. Izi nyigisho rwose nizo gucamo abantu ibice, muzihungire kure, ntimugatume zibanduza. Ni uburyo Satani, ni strategy Satani agenda azana kugira ngo abone uko acamo abantu ibice, none iyo mutangiye gucikamo ibice, ukwemera kwanyu guhita kugabanuka, akabona uko abigarurira. Shalom.